Nibagiwe gute nashyushye gute ku buryo nibagirwa kandi nibagiye ibintu by'ingenzi pe twese byaduciye ngera numvaga kuko umva nabi cyo nta kimwe gisigaye muri arugo cyitwa icyawe naye numvaga ariko nta kintu nibagiwe sinzi ikintu byagenze nawe wamperekeje ashwidahe kunyibutsa ngera narabyukaga ko numvaga yuko nikoreye nawe ufite ibindi ubwo byarangiye nyine ibyaha byose kuko twe twabitenze nyine kwa gashakoshi nyine kaduciye mu maso Ugira rubinzani urihangana ugaruke uze ubinzani. Hoya nagaruke kwihangana ubwo ndaza kubikuzanira. Ntabwo yaguha akazi kandi murapinga. Wayamariye mu mandazi. Niyo yaba ijana. Ijana natinda rikagwira. Warayamariye mu mandazi no mutuyuki. Ugenda genda dore inkweto yakunukiyeho none ngo nayamariye mutuyuki. Ariko ni iyanjye. Ni iyawe nyine. Naho weho seta. Njyewe sinaguyeho kugira ngo nzambare iki. Ni mpamvu utambara bodaboda naza no kuzi ko wazinutse. None dore n'inkweto ya. Mani nyagasani. None sese, mu rugo bimeze bite? Mu rugo inzu ya tuwari nini wagiye hakonje. Uzi ukuntu nanjye nabakumbuye. Aka kanya se. Ni ukuri ndumva narabakumbuye, ahubwo ndumva wanyereka mukecuru. Ijoro rimwe ryonyine. Murabivuga se urabizi. Ubuse ko ari intambwe ari hafi uba ari kure wabigeze. Nayo nicyo kibazo mfite pe. Ubu ngubu mwana sha sinjye uzarota mageze. Nuko maze Shangazi yanyihanije. Ejo nari kuzaza kureba mukecuru ku ntambwe. Wari kwazindukira. Yego ko. Ni ukuri. Ewe mu rugo hakonje mukecuru ati urabona ukuntu hakonje ati se wowe ubwo ugiye ukahansiga byagenda gusa ariko nyine ni ikibazo irungu ryazamwica none se yaba yagiye gusura ba Mutoni se oya ba Mutoni ntabwo ngeze ajya kubasura nta nubwo baraza se base ntabaragera mu rugo nimba babaye kumva basabiye imbabazi ubwo ngubwo ntibabarekuye we cyangwa bahise bigira kwikodeshereza simbizi nta n'abageze ahase Hasi murumva bahatinyuka kuhajya. Ndabizi se nta n'izo ntibagira bahaza. Erega bapangaga na Eniwayi nta wamenya ibyabo. Harajya wa mugani baza hano baje gusura Eniwayi mushiki wabo. Baje kumureba. Bumva banafatanyije baje nko kumwihimuraho bamutuka. Kuko barafunzwe arasigara. Ibyo byo banaza pe. Bari bafite umushi utumvikana. Ahibaze. Tisi mukecuru. Ubu ndi kwimajina ku ntameze ndi kumva hariya hise asaza sinzi ubu sinbega ndi wabyumva ntabwo yashaje ariko nyine ari kuvuga ati nyine raki yagiye ugomba kuguma no tukaba turi kumwe ndi kuvuga ati ba Mutoni bazaza bafite umushya noneho ndi kumva nagenda wagenda ukajya hese kandi usize mukecuru ugiye kwigira iwanyu se oya nkaza hano oya angana ntabwo nakwemera kuzusize mukecuru wenyine inzu yabaguyeho muri babiri ubu noneho ari wenyine urumva byaba bimeze nanjye nageze aho mbitekereza urumva atari byo cyane kuri ba wihangaye nyine uburetse kumusiga wenyine kandi none agenda uzagenda umubwiye wenda zishobora kongoza ugahita ushaka kujya iwanyu byihuse uzagenda umubwiye atazasigara ahangayitse kuko bongeye kugushimura yewe iyo mba umuntu ugenda mba naragiye kiragiye mukimura muri uraro ubuse waramugana wapi na gahunda yo kugenda mfite nanjye ndi kumva nyine nayo ndi kubitekerezaho ukuntu mu rugo hakonje wagira ngo hapfuye umuntu kandi ko kumwe ntabwo ndi n'ukwihangana mva rero ikintu nagutumirije we mba nuzi ka gakapu gatoya nyine nuzi n'utuntu se wapanzemo none uzi ko nagasize we yesu kaka ni kagashakoshi kame gatoya narebye ibintu byose haba muri valise haba muri mare nsanga nta kanimo kandi si ukuntu harimo utuntu tw'ingenzi kandi nadutegeye se none ko nari ntarahagera ngo ndebe kanze ndaza kugura uje kujyaho kanzanye hari na porute bebe nari naguriye umwana n'utundi twenda kuko turi mu cyumba cya mama ndaza nabyo ubireba ubizane mama nawe ntiyanyibukije ariko hari nawe ntiyabyibuka buriya nawe wasanga yesu abyibagirwa nyine urebe muri mare ya mama byo niho biri kumwe iyo myenda izingiye muri porute ndaza kubireba ndaza kubikuzanira yesu we nageze hano ndareba ndarasibura nibagiwe gute nashyushye gute ku buryo nibagirwa kandi nibagiye ibintu by'ingenzi pe twese byaduciye ngera numvaga kuko umva nabi cyo nta kimwe gisigaye muri arugo cyitwa icyawe naye numvaga ariko nta kintu nibagiwe
Ariko rero ntarasara ukora. Iranshumuza rwose. Dore rero ntitugeze aha ngaha. Ntitugeze aha reba. Wagiye twagiye turatinda. Urabure se ugiye ndebe bose ko yabyutse. Urabyumva? Ngira ngo bagusigara de si ibi si ibyo. Ese uko ari cyo wakoze. Nakwegera ibyo ukora ari bo baba bagusigaranye. Ansigara. Basigaranye se hariya narinzi. Kare kare turaguma aha ngaha. Aha. Niba utabyemera sibyo. Ubwo rero ndebe ikindi kintu ndabona intege yo gukora ikintu cyangwa gukora kuzana ubyemera. Gerageza tangira. Tangira.
Ariko uyu kumihanga urabyumva? Ese urajya nkubwize iki? Nkubwize iki? Ubona aje kureba. Umukafiri wasanga ariwe w'umusifuza ahubwo w'igikombe cy'isi cya 2020 utarajya no kwisiramura.